Naho kuri wa gatanu umugaba mukuru w'ingabo za Sri Lanka General Shavendra Silva n'intumwa ayoboye basuye icyiciro gikuru cy'ingabo z'u Rwanda bakirwa n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga mu ruzinduko rwe General Shavendra Silva yanagiranye ibiganiro na Minisitiri w'ingabo Honorable Juvenal Mariza Munda nyuma basobanurirwa urugendo rw'ingabo z'u Rwanda mu kwiyubaka abayobozi bombi baganiriye kandi ku bufatanye bw'ingabo z'ibihugu byombi mu bijyanye n'amahugurwa mu bya gisirikare n'ibindi itsinda ryanasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi bunamira inzirakarengane zihashyinguye ndetse n'ingoro ndangamurage y'urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi iherereye ku Kimihurura General Shavendra Silva n'intumwa ayoboye bari mu bashyitsi bitabiriye ibirori byo kwizihiza isabukuru yo kwibohora ku nshuro ya 30 yabaye ku munsi w'ejo ku itariki enye Nyakanga 2024.